Ndichi chawe? Ndavuze ngo? Karara. Karara wamuhaye akazi. Nkubwire nkubwire n'ikindi gihe. Utangiye kunsuzuguza n'iriya njajwa. Uratangiye kunsuzuguza ririya shano ry'umukozi wanyu. Wavuze ko ari wo shano, ishano ry'umukecuru riko. Kandi mwabo nagukubita. Nkubita. Nkubita kandi bigapfa ubusa. Nkubita ariko. Mite nkunda amahejo. Ugira ngo rikamye kugwiriye. Asoni. Shari urambonera. Mba nacecetse. Umwara akwiye kumbwira ngo ninze ngo nufire bino byatsi. Wese agakora iki? Wagakora iki? Mba rero mbabwira. Ntabwo ndi umujura w'uru rugo. Nta na rimwe uretse no kuza guharura bino byatsi. Nitorosho ntayo nzafata. Arewe. Nzarya ndye kandi ndyame. Arewe. Uri icyana se bari kugaburira kingwe. Wankizize inshinzi y'umugore wawe. Uranya kunyita inshinzi ndagushingaho. Ubibone ndagushingaho. Aho here nsuzugura usuzugura n'umugabo wanjye. Ni wamubwiye ngo ajya nsuzugura uko yishakiye. Mukubite se. Nkora. Ni wamubwiye ngo ajya nsuzugura. Nkora ho. Kumukubite. Narugiye kumukubita se. Nkora ho. Nkora ho. Si umugore w'imbwa se. Ngaho mukubite. Maze nkwereke ko mfite umugabo w'imbwa. Umwa ujye nge. Nawe ujye nge. Nimba ni no kurya ukagira uti. Ujye nge ariko ujye nge. Birasa ibingi buzabyiwe uzabyicuza arewe garuka se kagendwaho wanze sha rumva nkubwire hari kera nago nzongera kwemera ko bagusuzugura cyangwa nge nange nisuzuguze niba namwubahutse wihangane hari ibintu bigera umuntu akumva arabirambiwe harya banze ugaruke mu gatoro harya iyi ntarigeze mwiseka rya igasanga abana bayo babatwaye ikora iki ko sheri nawe ntundenga usenge ndi na iratonoma Urati. Uri umwana na birasa arimo barigira iki? Ndibira n'ukuri. Siko birasa yabaye ikigoryi burundu burundu. Mba nakoshye biriya bintu birimo birantera isukari. Byanza muri isukari birimo birantera se bintu ushobora kumva ukuntu umeze. Ariko se ubundi buriya njye nibaza ikintu umwara ashaka kuri birasa cyaranyuze. Icya mbere birasa nta murongo. Si ikiremba ntitubizi? Buriya ngo ni ugushaka kudupirikisha gusa yasanze umugabo we Shema akagenda ko ari watwitiye akagenda akajya kubana nawe akandikira umwana akamureka ajya kwa Shema gukora iki mama nta nubwo yahakandagiza ikirenge cye ahubwo natumuke atuvire mu buzima ajye mu cyari wabo ubundi yasubiye guhinga ko ari byo bimukwiye aho nawe birasa biriya bintu barimo kwigira uriya mukobwa uvuye kwa Karine buriya Karine ureba n'umurosi na nyina yari umurozi n'isazi yacagaho gutyo igahita ipfa ntabwo rero biriya byantangaza kuva ariko Karine yarari Karine buriya aramupakira ko gasuzuguro yazanye n'umwijugunyuro biriya ndaje kumenyesha ko biriya bintu bigiye kurangira vuba cyangwa yazanye uburozi naguhereza birasa mama rose buriya yamugize ikigoryi wagira ngo aratebura arakike rose bari mu biki birambihaye garanti birambihaye garanti muganga wanjye naramukaje dira gitunze ajya gushakira umuti ukase ubundi murugesha kubuka indagara
birasa nazagegero mwari yumve namafi neza neza cyakoze mama nukuri nge nkunda uko uhora n'umupango wa buri kibazo azamusirukana tutabigize mu ruhare azamunukira amunukira munukira yobo batabana mu nzu arangiza afata ibikapu bya bishuko n'ahari muri tuba ku mudendezo tukibana na birasa wabonaga ari ibibazo twari dufite nge nibaza ukuntu umwari yaba yarahindutse kuriya umwari nuwo kundeba nkureba ikisi imbwa ye cyabyihorera te ufuna gusubiza reba gasuzuguro ke reba ukuna nsuzugura njye wangeza ikibazo gikomeye wumve ko nashema ntari kunyumva ziba nakubwiye ngo bagirwe shema shemuriya uzamurya hiki uramurwandira n'umwari nuwo mwana wabo batwite uzamurya hiki I was a cook. Shero bunari yemeje nzajya reka nkurwanirira. Reka nkubwire rero. Buriya ntumbabone kuriya. Kuva nyiri na mutoya ntabwo bigeze bankunda. Habe na gatoya. Ako shero imaze kubona kugira umutima wo kwihangana pe. Kuko njye nkurikije imico y'uriya mubyeyi. N'iyo uriya mukobwa. Kubana nabo nuko ufite umutima ukomeye. None ibaze kubana nabo uri umwana ukarinda uwo mugabo. Gusa nyine shero ndagusaba imbabazi. Mbabarira nyine kuba naraje mu buzima bwawe ngasa nkaho ngutandukanyije na famiye yakureze. Ntabwo bigeze babyishimira. Umwana. Ubu ngubu famiye nzi mu buzima bwanjye ni wowe. Ni wowe muntu wenyine kuva nabaho nabwiye amagambo akicara akanyumva. Abandi bose banze kunyumva. Ariko niba ariko njye kuva na mbere nabonaga kuriya mubyeyi atakubyara pe nta kuntu numva ntanasobanukirwa uburyo umubyeyi atishimira iterambere ry'umusore we cyangwa se ry'uwo yita umwana we hari umubyeyi utishimira ko yabona umwuzukuru hari umubyeyi utishimira ko yabona umukazana ariko iteka ni ukundwanya ni ukumbuza amahoro ariko nanjye ikintu icyo gihe umereke yuko noneho ndi umugore wawe ibyo ko nkangisha ngo ntabwo nemewe n'amategeko ngo ntaginda ngo ntwite umwana kakuze yankoreye ubugome nkiri mutoya ndabyibuka navuga ku ishuri nkaza nkasanga baneguriye ibyo kurya basigaje rimwe na rimwe n'abandi no kubirya akaza kamenamo amazi arimo omo isabune akoze kukabya kwitonda akamena amazi mu biryo ugakomezwa abana nawe arya n'imitsi ya umwa uriya mugore yaranyanze gusa amahirwe naje kuyagira ubwo papa yajyaga gupfa akansigira imitungo yose buriya ubona nta mutungo n'uyu n'umwe yasize yanditse kuri bari abantu ndagira ngo nkumenyeshe ko iki nicyo gihe cyo kukurwanirira nyine mama nawe namubwiye ngo azakugeze dore umugabo namwirukane hano waretse umugabo kandi mwana wa jya unyumva shema sinzongera kumva shema mu kanwa kawe reka dushake ukuntu shema ahubwo tumuhuza n'umwari babane tube dukize umwari tudakoze nabi bitihise tuzikize umwari cyangwa tumuteranye na birasa mu bundi buryo ngo kaze aka gasuzuguro kazashira twatangiye uyu munsi se mama tegereza umuganga wanjye azabanza reba ibyo barimo biriya tubirebe gutya tubidutere siseme turuke ariko biriya nta kintu biri budutwara ntitubereke ko tunabitaye ariko natwe tubasuzugure agasuzuguro ke mama umwari nuwo kukubwira ngo ngukore amasuku muri jande ngo haguruka n'icyo umwari nuwo kukubwira ngo buriya mama nge buriya naba umwana mwiza sigaye nitonda naramworoheye buri umwari nshobora kuzamwicaraho
baravuga ngo umuntu yicunde iyo umuntu ashaka gukiza ikibyimba aragikanda buhoro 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 umutwe wacyo ukavamo twari ibintu gake bimparire reka dusuzugure tumwigishe nakubwiye ko azasohoka hano nta umwirukanye azirukanirwa na birasubwe kubera ko azabamunukira nyine mba nibaza azagenda ryari nuri se azajyana n'uriya mwana tegereza azajyana n'inda agende kandi byashema mureka agende kwa shema mfite purane n'isiriya ndatwabaje mfite purane inda surayikura mute uriya mugore wawe nuzongera kumuha ikintu cyo kumwe akakemera uriya mugore wamugira inshuti ku buryo wayizinga ikagumamo bikakunda hari ibyo nari narakoze reka turebe uwo niko urasubunde irishobora no kumuhita twagiye n'umwumva kanega matikunde nyine niyo mpamvu njya mbona nawe akoraho gutya yiriya ndari wabona niba ejo ndi nabonye akoraho gutya cyangwa nta n'ikintu kirimo ibaza ariko habaye harimo nk'umwuka mama ndekere hari harimo amashashi ushizemo amashashi kose wowe bite byawe ajyamo gute mama ubona ndi umwana nkawe se nakubwiye ngo giyewe domina nta mwanzi n'uyu nguyu nzabana nawe kuri isi nahinduke nangirira ndaye nzingura igihe yari akinyubaha akinyisanzuraho hari ibyo namukoze yageze akajyana n'ayo mashashi urayizingurira iki wamuretse kuri ubundi kubyara kwe mama wowe byakungura iki ni umwana birasa se nibura ngo si nk'ibyo byose se ibyo umwana birasa nari mukeneye nyuma nyine umwana birasa simba naramugize ikiremba umwana nabirasa ubwo simwemera ibaze none uhagiye kwandagaza ibyana aho ngaho apfe binamuzungura gusa imitungo tuzatukibonye njye n'icyumba nibaza ubundi birasa ko abizi neza ko ari ikiremba ubundi kuki yemerera umwari kuzamurerera umwana arera umwari arera n'umwana utaruka ubundi kiriya ni igiki birasa no gushaka kwigaragaza neza muri rubanda ahishira buriya buremba bwe bagire ngo yarabyaye bagire ngo afite umugore ngo arabyaye ese buriya havutse nk'umuzungu wenda kandi birasa ari igikara cyangwa akavuka nk'umushinwa ubundi se kushema ashobora nko kuvuka wenda sana shema ubundi se birasa sana shema ikibazo birasa arabyemera aranabizi kuri yenda tariye kuko siko ntacyo bakoze uko yavuka kose yamwemera yabyemera ariko ibyo ngibyo giye kakuze domine ibyo binyendera ntabwo bizavukira mu rugo rw'umwana uzi n'ibindi se mama kuko barakabya pe barakabya kandi nagerageje kububaha mwubaha nk'umubyeyi wanjye mwubaha nka mabukwe wanjye ntiyabibona ntiyabiha agaciro we n'uriya mukobwa we ubu rero ujye umbabarira n'ujye ubona nabo bahutse ujye umbabarira ntukivange mu bintu byanjye nabo gusa ariko nyine ntabwo mbashaka kubabara kuko papa ajya ushatse kuvuga ngo none ari njye ujye ubabara reka reka mubwize ukuri icyo papa ajya gupfa yasize ambwiye ngo nzafate ratifa buri uko umubona kuri sinzigire n'umunsi n'umwe ntumarira kadashobotse se kadashobotse n'uwa nyina nyine n'uwa nyina bareke rero babe uko bashaka ko tubana kuko barakabya nshyirumva mubwire ukuntu bakabya niba njye batamaye amahoro kuki bo batayaguha kuki bo batayaguhara kuki ushaka guhereza amahoro abantu batayaguhereza ariko ntabwo twabaho ko nabo babayeho ntabwo abantu babagome ngo natwe tube abagome ntabwo ari ubugome nshyire ntabwo ari ubugome pe gusa njya mvuga ni isubu koko byibura iyo nza gukura nkakura mbona mama ariko se ubundi shyira mama wawe wabuze amakuru kakuze yambwiye ko mama yapfuye ubwo rero ntabwo nanjye kuko nakumva ko mama yaba akiriho uretse ko najya ntakaze ibyiringiro ko akiriho gusa ndibaza umubyeyi uta umwana we akarinda agira imyaka ingana nk'iyo mfite ataranatekereza byibura kuza kumureba koko ibyo numva bibaho nshyire nkubwire ntabwo kakuze njya nizera ibintu byose avuga umutima agira wonyine wakwemeza kakuze uwo ari we ntukemere ibintu bya kakuze umaze gukura nawe uri umuntu mukuru ujye ureba umuntu wakureze urebe umutima afite se n'uwakimuye kakuze uzwi nyamara ari inyamaswa none aragenda byara indi nyamaswa ngo ni uriya mukobwa we ariko bihorere shema isi iracyabashakira ibirungo umunsi yabibonye bizaba karanga ntabwo mbibifuje uracyabafitiye impuhwe rwose cyaba azabona
Ndagenda nzana amazi yo kunywa. Chabe nange ndananiwe no kuruka. Basi magurutse. Yafite umunebwe. Awe. Nzana konje. Ndi zona shyushye. Mamaza konje, mamaza konje n'ibihe turimo. Sewe amako. Chawe mwana mubi. Wewe twahanye gahunda ngo uzinduke uriryamira. Ngahi bazi ubusikije urumva nari kuba nyiri yo kweli. Nabonye ubuze mpita nihamagarira Robert niwe waje kuntwara. Nose ko nari nzi ko turi bubiganire ungezeho. Nyine nkakubwira impamvu. Ya iriya nzu hano undi mupanga ngiye kwishyiramo uzava hanze ejo bundi nyine ntihazahitajya niyo mpamvu nanze kwirirwa nimura ibintu byose mbisigayo kugira ngo azazahitajyamo kuko urumva uyu muntu avuye hanze ntabwo yaza ngo ahere kuri zero kandi yari yanyishyuye amafaranga afatika Gakire se ntabwo Gakire nirirwa mugisha inama ntabwo niriwe mbimubwira nyine maze kumubwira ngo ansanga aho nimukiye ya ndabimusobanurira nangeraho oya se kandi mu bantu nakimukana ntabwo Diane yazamo ariko buriya uzi ukuntu byari bimeze nyine akigera hariya mu rugo nahise ntangira kubona ko harimo ikibazo kuko hari igihe nazaga nabagwa wowe na Gakire nkabona bari kuvuga bongorerana cyangwa se bambona bakanyikanga bitangura twa tundi dukurura amajwi nyine turi kodinga dutega hariya mu rugo oya ahubwo ikintu cyantunguye ntago nyine nari mbafasha amajwi kugira ngo numve ibyo baganira kuko n'ubundi ni abavandimwe ntibabura ibyo baganira baziranyeho ikintu cyantunguye numvishe nyine bavugamo ngo hari umupfumu ngo bashyashyira ngo ifoto yanjye ngakahita ndoga ngo ngapfa ngo bagasigarana imitungo ngo bakanyihimuraho rero kubera yuko n'ubundi nari mbizi yuko wenda babifite mugambi bashoboraga no kumpereza n'ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa nkapfa ako nyine buriya Gakire nangeraho ndakanobekamo ku buryo ari bugira ubwoba kuko ntibwumve ko nabimenye ntacyo biba ari bube bakinkoreye ya urumva rero uriya muramukazi wanjye ntabwo ari umuntu wo kubana nawe namusizeyo kandi nyine urumva umupangayi nahagera ahita yiturumbura muri ziriya nzu ni iya se wowe uzaze undebe Zazundebe nta kibazo tuzabivugana bye so musimwiza mabu hari ikintu nshaka kukubwira ariko ntumubite kambwira bucura bwanjye Aho se kra. Harya ufite imyaka ingahe? Kubera iki maze imyaka yanjye? Njye mba mbona ukuze. Nase niba nkuze bigende bite? None njye ndibaza we wumva utahindura ubuzima ukava muri uku kwiruka ucugusa inkono ngaho uri guharura ngaho uri murakoropa mugongo uzakika utaranabyara. Wumva bitakubangamira? Ntabwo unaniwe ntabwo urambiwe. None se ubukuri kumbaza gutyo biragiye ngo bigende bite ariko kazi kanjye kazi kawe se Imana yarakubwiye ati nakwandikiye yuko uzahora ucugusa inkono kuzarinda upfuye erega wahindura ubuzima ukabaho neza ku iki gihe nta mugabo ugishaka umukobwa udafite akazi keza urumva ugomba gushakisha udufaranga ukajya hari ugakora urumva washinga akabotike hano hirya muri quartier ugashiramo imyaka wajya na Nyabugogoye ugacuruza imbuto ariko ugahindura ubuzima ukajya wambara neza ugacya nawe nyine bakubona bakagukunda wumva ibyo bitekerezo utabifite nizo nzozi
Kuba naguhindurira ubuzima ukabaho neza nk'abandi bakobwa byanezeza byanshimisha nge nagwa amafaranga ari kugakora nukuri ubishaka ariko nabwo mvuga ngo ndigushyiremo ku ngufu utabishaka ubaye ubishaka nge nakuremera se haruwanga aho haruwanga amafaranga cyaruwanga guhindura ubuzima ntabyemera ahuhindura nange nkamya nk'abandi bose ni wumva se ugomba gutangira gutekereza icyo ngicyo mbo guhinduriye se ntiwanezerwa cyane rwose ratifa ako nabyemera ese kuri kubipinga yero ko nkozi ratifa impuhwe none uzikuye ye narahindutse ndi umwana mwiza cyane kandi ikindi nge nakubwiye ko nakwikundiye nkikubona nge najya gucya nkakuremera nkakwihera mu dufaranga utumiliyoni tubiri ukajya hariya Nyabugogo ugacuruza imyaka ukajyiranguza ugacuruza cyangwa imbuto ugashinga akabotike hariya urumva kuyaguha ibyo ni nk'umwanya ni nk'isegonda rimwe urumva yame ngiye mbikora ndashaka guhindura ubuzima ugacya ugasa neza nk'abandi bakobwa rero karara kamubwire kugira ngo udufaranga twanjye harimo agakondisiyo ariko sinakondisiyo ni agaserivisi gatoya cyane ariko njye mbona wabibasha gatoya ariko katagoranye kakangorera rwose nanjye nkagira gutya nkagupfunyikira muri amverope ati genda ubeho ubeho rwose uhindure ubuzima ubeho nk'abandi bakiri katagoranye niyo bwaba kagoranye nawe ubundi se akankora kuko aroroshye njye ntagakora rwose buriya rero Clara agaserivisi ngiye kugusaba kugira ngo tubyumvikaneho hakiri kare nyine ya mata wari umwe munyavane muri firigo nyateke nge ndatetse na munaga yahiye nyine ataraza ndavuga ati reka mbe ngiye inyuma kuvugana n'aba baturanyi bashyashya bagiye kukumbaza maneko wowe ntabwo ndari mane itangazamakuru munyamakuru nyine bagize ngo dogodo oya ngera nibere nicariye nyine ni ku matanya reba gusa none ndavuga ati ubwo atarabira reka mbita manya ateretse kuri gazi none mfungura nshyiramo akarongo gake baba barambwiye ngo ngo tukubaze ni ukuragenda barakubaza ibi bakubaza ngo iki nyine naravuga bambajije ibintu byinshi ibiki nyine bimbwire ntabwo wibuka ibyo bakubajije uya barambaje ngo uriya mugore ni uwa hehe ko tujya tuvugishamo mbaba ubona wiyemeye noneho ndavuga ati ntabwo ngiye ni ukuri ababwira ati mabuja ariyemera ariko se ubwo kumva ibyo ntabivuga rwose uvuze ngo matiba uvuze ngo iki ngo uri kumana n'umugore navuga ibibaye nyine navuze ngo ntabwo wiyemera cyane komereza ku mata noneho ndangije ngarutse nsanga yose arameneka yose ajya muri gaze ashiramo nsanga n'isafuriya irashije noneho ndavuga ati kugira ngo ngiye njugunye isafuriya ahubwo reka mbe umukozi mwiza ubaha amabuja we nze mbimubwira ibibaye ishyiramo akanyuranye aho kugira ujugunye isafuriya wowe wijugunye oya ni ukuri kumana mbabara ni ukuri kumana njye nari ngiye kumva ibyo kuvuga bibi ngo mbatuke matibo matibo mbona wowe uzangwa ni ukuri mbona uzangwa umenya amatangana yayandi yose wari waguze akajerekani k'amata kose uragatetse karabu watangaga amakuru wakinaga ikinamico bambazaga byinshi wana mamara nzakwica uramutse umvuyemo waba wabikoze waba utabikoze njyewe burya nanajya muri gereza kubera wowe njyewe rwose
banjani mageragere bakamfunga nawe bakagushingurira rusororo Clara gasibangana rwose kuri liste y'abatura Rwanda ramutse ugize nakantu kangana gutya ubwira umwari cyangwa ubwira rasa cyangwa ubwira nabaturanye urimo urabyumva byo nakubwira banza nkubwire ndaye nanjye nkubwire n'akirikayira ati niba iyo deal warugiye kumpa yakujyana muri gereza ukaba wumva nanjye yanyicisha reka tubyihure utiri unabimbwira utiri unabinsaba ibintu byatuma mpfa nawe ugafungwa ntabwo nabikora utiri we rwose natu mwanya wabimbwira umva kandi nuko ntabwo nabikora icyo nkubwiye nuko uramutse umvuyemo nyine wowe nakurangiza nanjye bakemera bakamfunga wabikora utabivuze nyine ukabikora buceke n'ubwenge ugashamo ubuhanga bwose erega mba mbona aho urincakura urumva ukankorera iyo service ikava mu nzira ariko nawe ukamira ibanga no munda rikagera muri kibi karigasigaramo nkuko umuntu atamenya ngo inyama ziri mu nda yawe zingana iki akaba ariko nawe ubika ibyo banga urimo urabyumva ibintu byaje kukwicisha rwose nanjye bikamfungisha nabyo nakora nirirwo nabengera muri rwose Clara wowe wankoresheje se bizima bidatuma ufungwa nanjye ngo basireka mubwire Clara sibyo mbabarira n'imbabazi ngusabye mbabarira wenda tuve no muri ibyo bindi byose twavuze yego uyashaka amafaranga ndayafite ariko ushyiremo n'akantu kimuhuwe kuko ngukunda nawe unkunde unkorera ku gaservice sibyo ariko se nkabunda ku gaservice ngo kambere kuri kukita gato mukanya ngo kanyicisha mukanya ngo kangufungisha ubwo urumva ari gato ngo kambire ubundi kra wenda birasawe ntari kuri uwo murongo ubyo nshaka kumfasha wamwihorera ariko iriya shyano ryaje muri uwo muryango ntuza wavuka ntuzi icyamuzanye ntuzi ikimugenza ntuzi icyo ategereje muri uru rugo ndagira ngo munyicire rero ariko we ntureba seke bidufite mu nzu ntureba umuzimu dufite mu nzu watwinjiriye ngombere kuvuga izina kugira ngo wumve umwari waga jibwewe wagira ngo nta nubwo atekereza nta nubwo yumva ni nda shitani ndi dufite muri nzu yabujije abantu amahoro sinkiryama mama ntatuje nta ukirya narananutse inda yangirenda kuzavamo kubera kari agashya ndagira ngo njyewe ibikoresho byose vifa vyote ndabitegura mbigoheze gutya urimo urabyumva ndabitegura mbigoheze wowe ikintu ujya gukora gusa nuko ibyo ndaba nateguye byaba mu gikombe byaba ku isahani ugenda neza ukamumpera ariko ntasangire na Birasa Birasa ndabizi muraziranye umwihorere rwose nta kibazo ariko uriya byibura mu masaha 24 babe bamubitse uzi icyo bita kubika umuntu byaca kuri radio byaca hehe ariko babe bamubitse yanibagiranye Birasa umwihorere mbara nkubwiye ati wavuze wabwiye byinshi ariko reka nkubwiye nkwerurire nkubwize ukuri njyewe kararaho kugira ngo mine amaraso yomana ngo kugira ngo ngumpe amafaranga ahubwo reka nkubwiye niba koko nibyo kandi ndakuzi ubugome bwawe niba ubizi koko ukaba ubifite mu mutwe ukaba ubifite muri plan ngiye kubivuga aho hato nejo utazica n'umuntu bakamfunga wambwa n'inzira ubusa ugiye gukora iki ndabivuga bijye hanze babimenye nejo ntihajya n'umuntu upfa bamenye ko ngiye karara nta muntu nigeze nkora ntanabizi ntanabiri n'inyuma rwose reka rero nkubwire kra ubundi tuve no mu bikino nge nawe karibu asuka ibyo ugeze hano yewe nta kumwe mu rugo nzigurwe ugiye kumuhanda n'iki kumbifye ufashe modoka yego Nasi wagiye mu cyumba usangamo imyenda yanjye kuryo mvaga ndaho hano none cyundi wageze hano te kugukana erega reka kugira undi bacumura mu kinyarwanda ngo nagora ku ntubora imwe nk'igifungo wiki hey ugomba kujya umuntu ahindura miriye none se waje kuba hano yego sinzi usi yanjye nakunda nzi kari waje kuba hano hano nabaga mu mpanga uyu mpanga ariko atwicuraga neza ko yaduhaga amafaranga akadufasha mu rugo ubivuze neza abagamije umuvangayo bisobanura ko atabaga mu nzu ye abaga mu nzu yanjye
namusohoyemo nsa mu nzu yanjye hari cyakirimo kandi waje kubana siri ubu urabona wasiga mu rugo ngenyine na mushiki wanjye tukabaho mbese nagusize ntabwo nkubwiye ngo nsangaho nduzane n'imyenda singa iyo urayizanye urabusubiye zo gukora iyo ntabwo nzi ko ni ugume hano pe babuze nsubire mu gushira sibyo ni ukuri mbabara nawe urabizi ntabwo bamubwire gakire wanjye ubundi mu buzima hari ikintu kimwe umuntu yibeshya kibeshya ko ubwenge bwafite aribwo bwinshi akirengagiza yuko ubwenge bwari bwiza ariko bukamenywa n'abantu benshi kuba naje ahangaha ni ukugira nkwereke ko wowe na mushiki wawe narongowe n'umuntu umwe ari nayo mpamvu ngo uhamagaye kugira ngo uze wenyine oya kari ubu mushiki wanjye abote kubizi ko yaje ngo tumufashe urundi yabaho mu buzima reka maze nkubaze umushiki wawe baramubwiye ngo murere ngiye baramubwiye ngo murere ako gaki mu minsi yashize umwari ari mu rugo uzi intambara wahoraga uzana umwari simushaka umwari aza kurya imitungo yacu umwari yarererere umwari zindi aho umenye ko ari umugore wa birasa rero umera intozi yeee umugore wa birasa ntabwo yaba ahangaha wari uzi ko uri kubwira umuntu utumva se Birasa. Dekora. Ako se birasa mwana wanjye. Kuba ngo ungora zancansuzugure naho nce nta muntu n'umushaka kumvugisha angaha. Birasa mwana wanjye koko. Ko makosa nakoze nyemera wambabarisa. Urajya ngo tuvugane ibikize koko. Birambabarira rwose jyewe umutima wanjye wakiriye rubanza ku. Nukuri amakosa nakoze sindayemera. Bira. Mbabarira ntabwo bizongera. Umwari wawe rwose ngiye kumuha amahoro. Mureke idagadure mu rugo rwe. Nzamuha nk'umukazana nabishaka nawe azanyire nk'umubyeyi. Ariko rwose ntibizongera mbabarira bira. Akuzi ko ntari nzi ko utakongera kuvuga mu buzima bwawe. Njye nari nzi ko umuzungu wawe utatinyuka kumpagarika ngo tuvugane. Ubu koko urumva amagambo uri kuvuga wantera. Usise mushaka kumenya n'isise menya abaki koko do. Birambabarira. Mbabarira nanjye. Ndakwinginze kandi sibyo nuzongera gutuma mvuga nabi kako ndakwinginze rwose urabizi ndakubaha nuzongera gutuma nkubahuka ibyo by'imbabazi uri kumbwira byo ntabwo bishoboka rwose narabibonye kudakunda abantu kandi umwari namusubije sibyo nange rero nakunze mushiki wa turamunze byira nsa murasibamo gute se kandi iyo nzu nayigurishije ngo iki eh ahubwo ubwira mushiki wawe ashaka hanaye ibyo uri kuvuga nibyo kari Iranzo wayigurishije. Ndi kubikubwira ngo n'umutumbe. Inzu nagurishije si yanjye. Iyo nimukemo iyo si yanjye. Ako ibintu buri gukora siko biteme. Ibikize biteme. None se ku buryo wagurishije si ndumugabo wawe se? Wasinyese ku gipapuro cy'ubutaka bwiriya nzu. Wowe uzi ukuntu iranzu yaguye. Oya turi kibyo kuvuga ngo ni. Ariko rwose. Ariko wanamenye. None reka maze nanakubwire nkwerurire. Kuvuga ngo abantu basezeranye ivangamutungo. Umuntu avangwa n'undi bihari. Wowe twavanze iki? Mabara umbwire ikintu twavanze. None se kare kamwe z'ikintu kimwe. Twavanze amapanero yawe wazanye tuyavanga n'inzu zanjye. Tuyavanga n'amafaranga yanjye. Yigo. Nicyo twavanze. Dushyira se tugabane. Utwara amapanero abiri ntwara yanjye. Bivuga nabi. Nuko rero ntugatume mvuga nabi. Niba mba nagwaye karibu nkakuba nk'umugabo wanjye, nkavuga nti umugabo wanjye ntago twagukubira. Rega ndagukunda sheri. Ntago ngiye nanarara n'ahantu utari. Niyo mpamvu mba navuze ngo mbwire umugabo wanjye apakire utwe ndakubona nta kindi cyo wapakira. Nzaro gupagira iki kintu. Cere ntugumane. Hi twigumanire mushiki wawe ari kumubwira atazabunza gace kakarengeke. Akazana hano. Ko kinse ko mfite. Yazahinduka nabi kandi ukababa. Rikuko. Ndamubwira shakana ajye kuba ari kandi kindi. Utabona ndi guseka. Utagera ngo ndi guseka bino byoroshye. Imigambi yose wari ufitanye na mushiki wawe yose ndayizi. Si imigambi ye kandi. Nimba wemeye ko tubana ibyo tubyore byo kuzana ibya kera tubane mu mahoro sibyo
Sibyo shiri? Rega njyeho nifate ngirengagize. Nini byirengagize tubane mu mahoro. Aya mahoro se wugiye atanga gaki? Amahoro ugiye atanga? Ariko umva nkubwiye. Ashatse gukunda nge. Umva manje ngubwiye. Ubona wanga kuko ubona. Wabonye uriya muryango w'igipangu winjiriyemo. Ongera usubize amaso anzure. Wawubonye? Ni inzereka ingeso mbi zose uzisizara kuri uriya muryango. Kuko muri iyi nzu. Nadapfa igisambo azapfunyira urugo. Ariko nashije ukajya wabo igihe cyo kurwana sibyo. Ubuse ibintu byo kurwana ngenda gukunda pe sibyo. Nanjye ndagukunda. Ntabwo mashaka nyine kudutandukanya. Nyine nanjye ndagukunda niyo mpamvu ndagutumye. Basi nishimye ariko kuvuga neza. Eh nagushimye cyane. Kuko rwose nagiye kapunya kugikubikira. Nguhe keya ndebe ko imuse wahumeka neza. Numva se niwe uvuze ijambo ryo. Kare ku bugoryi n'ubucu. Sikandi byungiye ngiye. Birasa mwana wanjye burya kubaha umubyeyi ni inshingano z'umwana ni itegeko ry'Imana ngira ngo urabizi rwose ko mwana wanjye nagutoje kubaha ariko imyitwarire usigaranye muri iyi minsi reka nongere ngo uhamagare mama byibura biraza gutuma ubona ko mwoshye mama mama ndakumva mwana wanjye hakuzi ko ntasoni gira ugatinyuka ukikiriza ngo mwana wanjye n'ubugome kuko umurera mama ase mama kuko kubizi neza ko ntacyo ntakoze kugira ngo mubeho mwishimiwe na Latifa kubizi neza yuko mu nshingano nari mfite ari ukugira ngo mubeho neza mubeho mwishimye ntacyo na kimwe nigeze ndima mama kubera iki kuko wampindutse kweri bira reka kuba kuri isi hanyura ibintu byinshi n'imyuka mibi shitani yaranshutse hungabanya umunezero wawe ariko ubu ngubu rwose ndagusaba imbazi bira urasenga ndabizi mwana wanjye mbabarira nishaka mpfukame ariko rwose mwana wanjye oya ibyo gupfukama byo byorewe mbabarira ndakwinginze nisuzumye nitekerejeho kakuze nasanze narakosheje ni ntagusaba imbabazi nguzime nabonye niyo natahuye umunsi cyangwa atahije imana itambabarira kosa ndaryemera pe mbabarira rega urabizi neza ko njye nta kibazo rwose mfitanye namwe ariko reka nkubwize ukuri njye kukubabarira ntakubabarira pe gusa umwari yararakaye cyane uzamusaba imbabazi nakubabarira nanjye umwari nanjye mbombora ukuntu uvuze ngo iki sheri uyu domina kakuze ibyo yadukoreye urabibyibagiwe urabyibagiwe aka kanya domi ngira ngo uriyize si ngombwa yuko nkwibutsa ubugome bwawe ubwo nawe uri gutinyuka ugasaba imbabazi koko n'uwo mutima wawe w'umukara umwari narihanye areka warihanye ese umubyeyi gito nkawe udashobora no gutekereza uburyo birasa agoka mukarya imitsi ye wowe n'umukobwa wawe ibyo mukabirengaho mukamusuzugura mukaza kunsuzuguza imbere y'umugabo wanjye mukadutandukanya mukaduteranya ibyo ntabwo wumva biguhagije none ngo urashaka imbabazi nkubabarire nisuzumye nibyo nabwiraga umugabo wawe uyu nguyu nisuzumye pe nasanze kakuze ndumugombe ariko ndifuza ko wambabarira urabizi ndagukunda ariko ibi bintu ngo imbabazi numubabarira umubabarire wenyine nge sinshobora kukubabarira sinshobora nta muntu urakorera cyangwa ndakuzi uriyoberanya ubu sinzi wakunumyeho nkuri naciye bugufi kandi naje gusanga naratifa arabizi nabimubwiye kandi wabanje se ukabwira n'uriya mukobwa agahinduka ko mwese muri bamwe muri iyi nyamaswa mbere ni nawe wangiriye inama yo gusaba imbabazi rwose turashaka kuguha umutekano mu rugo rwawe ugatuza ukabyara umwana wawe neza kumurasa izo njya Domi ari ganze byinshi mbitse byinshi ubugome yakoreraga birasa kiri muto ariko ujye wibuka ko birasa ari umwana wanjye urabyibuka ko ari umwana wanjye Domi birasa wa mubyara wabyara umwana mwiza nk'uyu ndabizi ko Domi ariko yitwa ntabwo ndabizi ko ariko nitwa agiye ntabwo kuba inyibutsa kenshi ndumva nta kintu byamara ntabwo birasa yabyarwa n'inyamaswa nkawe erega none se kuki abantu bahinduka kuki umuntu akizwa akagarukira imana ndamenye nk'ugumye mu maso naguceka
Gura ariko nabanyubahutse. Umvisha uburyo umugore w'umugabo wa nyawe avugira urugo rwe. Rega nanjye nashuje ubwenge ku gihe nasanze amahitamo yawe urukundo rwe ntagomba kurubangamira. Rero reka nkubwire. Byaba byiza ubwo bwenge washuje ku gihe. Unakusuye no mu gipangu kagenda. Rero. I'm going to go to the house. Kondabura nawe usa nk'umukozi. Ngenza nk'umukozi. Urabona no surangi isa nk'abakozi. Eh. Akuzi ko mumenyera. Ni ubwambere uja no bagasurugunywe ngo ngiye ngo ndu mukozi. Ngeze ko ndu mwana wa hano. Oh, umbabarire rwose abuje. None se kushaka kazi. Akazi kajanye n'iki bwo gukora iki? Karimo sahubwo. Agakinyina kazi k'iki kajanye n'iki? Uvuga ngo ngiyewe ndateka. Mhm. Nozi byombo. Mhm. Akoropa. Mhm. Yewe abikara mabanga bambikije. Sigira umagambo pe sidinjajwa vuga ibyo abantu nakazi gari rero ngagiye eh aburi mabuja suka vuga gutyo hago wagira nta kintu mariyeda urakama nakazi gahari utakama ndamenya katari we nyiri hano nawe urumuja nkatwe kanyira bwo ngundo mwana wa nyirinze ya hago nabyemera ta hago nabyumva kubera icyo tabyumva munungana nawe ntaga byarwa eba rakubyaye hano barambyaye nyine kada Ma! Are! Ha! Abandi barakwavuga daddy ukavuga ma. Eh! Eh, asukuvuga bamwe. Mami! Yitangaza. Daddy! Icyo cyo kinyereka kutari uhano. Ntabwo uhano rwose. Nawe uri impunzi nkanje. Ziba ngo. Umva genda gaje. Ubwiza ukuri baraza byane niba batana rimoda. Nabahari kugenda kundi uyu mugabo afite icyo cyo nako kano gasore kabeze nk'agasere. Birangiye ubyemese ko ari banyo kubuja. Nabahari. Tabategereza. Urajya hehe wowe? Ukomanga umurahuye ngo injira gatoya arakuba yena guhaye limit. Urajya hehe? Ndagira ngo ngire ngusubiriremo nkubaza. Ushinzwe iki hano? Ase mama wabangutse koko. Ase wowe ugira ngo nirukanye nkuko biruka. Ese urashaka kongera kirate? Mama. Bakumba. Nkoza amahano. Ugenje uterate. Bate ubigenje ute? Nyine nashakaga guha akazi Clara. Akazi kameze gute? Karara uyu mukobwa aha. Umuha akahe kazi? Nashakaga uburyo bwose nshobora gufata byibura nibuye ry'iradiyo nkashiraho n'ibinini by'imbeba nkashiraho n'uburozi bwose nkavanga. Ubundi nkamuhereza akajya kundogera abantu. Honey, oh, you're weird.
Imanira kuzi, imanira kuzi.